Nikaze cyane muri kumwe nanjye Natasha Kiza niba ari ubwa mbere uje kuri channel mbagezaho video zuba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke niba dusanganywe ndagushimiye cyane kandi niba uri mushyashya ntugende utabaye umwe mu bantu bakurikirana ibiganiro mbagezaho uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbaganirize cyangwa se mbahereze imyitwarire mu byukuri ikugaragariza yuko umuntu mushobora kuba mwarakundanaga kano kanya yifuza kugaruka mu buzima bwawe n'icyo akora cyangwa se n'icyo avuga nibihe bintu bimuranga bikuhamiriza yuko akigufite mu bitekerezo akigutekerezaho akwifuza amanywa na nijoro mbese arashaka kugira ngo uce inkoni izamba wongere umugarure mu buzima Ikintu cya mbere ahangaha aragerageza kukuvugisha iminsi uko igenda isimburanye. Urabona yuko ntago yaciye completement contact hagati yanyu. Icyo ni ikintu mu byukuri nakubwira yuko urukundo ruracyamurimo aracyafite sentiment. So nimubona yuko agerageza uko ashoboye kose kugira ngo akugereho akuvugishe cyangwa se akore utundi ushobora gutuma wibuka uburyo mwabanyeho urugero niba ubona yuko apostinga ibintu nko kuri status ze zitandukanye Facebook Instagram cyangwa se WhatsApp ukabona yuko hari ibintu ashobora kuba ari gukora cyangwa se ari gukoresha kugira ngo atambutse message n'uwo bwose kuvugana bitari biboroheye mu bihe byashize ariko kuri ubu ngubu nibaze neza yuko ukoresha izo mbuga niki azakoresha kizagufasha gusobanukirwa uburyo yiyumva n'uburyo kigufata mu rukundo ikindi ahanga behavior ashobora kugaragaza nuko ushobora kubona uyu munsi yakublotse wagerageje nko kumwandikira ukongera ukabona yuko nyuma y'iminsi 3 cyangwa 4 ubona yuko yakugaruye tena ntagukiri bloke kuri contacteze icyo ni ikintu nacyo kikwereka yuko meme si yafashe iyo action yo kuba yakubloka uyu munsi nyuma y'iminsi 3 ukabona usubiyeho akuvanye mu nshuti ze ejo ukabona yuko ashatse ko mwongera mu b'inshuti kuri Facebook cyangwa se Instagram hariho hose ya iyo behavior ubona yuko igenda ihinduka icyo ni ikintu nacyo kikwereka yuko agutekereza n'ubwo bwose agishakisha inzira mu byukuri yatuma communication yanyu yongera igasubira neza ikintu cya kabiri ahanga kizamuranga ni uko uzasanga amererwa nabi cyane iyo abonye yuko utangiye kuganiriza abandi bantu ashobora kuba ari abakobwa cyangwa se abasore bitewe nuriwe niba uri umusore kano kanya uri kumva iyi video ni ukuvuga ko umukobwa wawe niba ubona yuko atangiye kuganiriza abandi basore yes urayibona yuko mu byukuri ubangamiwe cyane wumva yuko kuki arimo arakora biriya bintu kano kanya kandi azi yuko ndi hano kandi murindiriye the same n'umukobwa nawe yabonye ko utangiye kuganiriza abandi bakobwa yes biramugora cyane bikamubabaza cyane ikindi ahanga uzasanga agifite cya kintu cy'umujinya uyu munsi ukabona yuko yakuganirije asa nkaho afite uburakari buri ku rwego rwo hejuru adashaka kugira ngo muvugane ejo wagaruka wamuvugisha ukabona neza byasubiye hasi urabona yuko ari kukuvugisha nka wa muntu mwabanye mbere mufite ibihe byiza mwaciyemo so icyo ni ikintu nacyo kikwereka yuko amarangamutima ye mu by'ukuri ntago yari yabadetashe ijana ku ijana yatuma yuko wajya kureye muri make aracyakwiyegereje nubwo bwose ubona yuko behavior ze zigenda zihinduka umunsi ku wundi ubona uyu munsi abaye umwana mwiza ejo abaye umwana mubi akubwiye amagambo akuvuna umutima agarutse akubwira atuma ucururuka kwereka yuko ibyo yavuze ahari bitari bikwiye yes icyo nacyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri akigufite ku mutima atari yaguhanagura habe na gatoyi ikindi ahangaha uzasanga yuko uyu muntu aracyafite umubano n'abantu b'inshuti zawe cyangwa se abavandimwe bawe iyo umuntu yarangije kukwivanamo ijana ku ijana muri make agerageza kugendera kure witwa umuvandimwe cyangwa se inshuti mushobora kuba mwari muhuriyeho ndashaka kugira ngo nkubwire yuko niba umuntu mu by'ukuri ibintu byarangiye ijana ku ijana
ikimenyetso cya mbere ukwiye kumenya nuko akwivanamo muri makeya ntasubiza amaso inyuma. Ibyo ukora, ibyo uvuga, uko witwararika, muri makeya akwereka yuko nta na kimwe bimutwaye cyangwa se ntacyo bimubwiye ibyo wakora byose kano kanya. Icyo rero ni ikimenyetso simusiga muri makeya kikwereka yuko yarangije gufata umwanzuro, ntago ubona yuko ibintu bikimurimo. So uyu muntu rero niba uzi neza yuko akiri in touch na mama wawe, na bashiki bawe, na basaza bawe, cyangwa se inshuti zawe close mwe muri kumwe, n'ukuvuga yuko mu byukuri aracyagufitiye amarangamutima, aracyagukunda. Kuba rero ubona yuko agifite umubano mwiza hagati y'abavandimwe bawe cyangwa se inshuti zawe, icyo ni ikindi kimenyetso mu byukuri simusiga kikwereka yuko akigutekerezaho kandi afite plan yuko mu by'ukuri bishobotse mwakongera mukasubirana. Yes, ikintu cya nyuma ahangaha tugiye gusorezaho, birashoboka yuko avuga ijambo kenshi gashoboka yuko agukunda cyangwa se agukumbuye cyangwa se akoherereza utuntu tumwe na tumwe mu by'ukuri tukwereka yuko akigufitiye urukundo, nubwo bwose habaye ibibazo hagati yanyu mwembi. Birashoboka yuko yakohereza indabo, birashoboka yuko yakohereza text message nziza cyane mu by'ukuri kwereka yuko akigufite mu bitekerezo, no matter what icyaba icyo ari cyo cyose cyaratumye mutandukana, ariko aracyagufite mu bitekerezo. Ijambo rero ndagukunda cyangwa se ndagukumbuye cyangwa se ndumva ntabaho tutari kumwe, ya ayo ni amagambo agenda agaruka cyane mu gihe ubona yuko uyu muntu mwatandukanye ariko mu mutima we mu by'ukuri ntago byari byarangira. Iki ni ikimenyetso rero simusiga kiguhamiriza yuko mu by'ukuri akigufitiye urukundo kandi ashaka kugira ngo mu by'ukuri musubirane. Nizere yuko uri guca muri ibi bintu, ndabizi uburyo uremerewe mu mutima, ariko burya nta mvura idahita. Nkwifuriza yuko ibintu byose byagenda neza mu by'ukuri kugira ngo wumve umutima wawe utuje. Mu gihe wakunze umuntu by'ukuri bitarimo uburyarya cyangwa se bitarimo izindi nyungu ushingiyeho, urukundo burya ruhwanye n'imbabazi. Mu gihe wakunze by'ukuri mugenzi wawe nagusaba imbabazi mu by'ukuri ntago wazimwima, kuko rwa rukundo rushyize ku munzani uzasanga ruhwanye n'imbabazi waba ufite anytime umuntu agukoreye ikosa iryo ari ryo ryose. Yes, so nizere yuko ariko birakugendekera, ibyo mwapfuye mu by'ukuri bize gukemuka. Niba yakweretse ibi bimenyetso, ni umwanya mwiza wo kugira ngo ufungure imiryango, kugira ngo umuhe opportunity yo kuba yaza mu buzima bwawe, kugira ngo ibintu byongere bijye neza, mugumye mukundane kandi mwubake urukundo rwanyu umunsi ku wundi. Nahadusoreje rero, turi kumwe, Imana ibakomeze cyane aho muri hose. Bye bye.